umusore nsumba ya no umusore w'umusaza n'umusore w'umusaza ubwo witwa nde ngiye banyeti umucunguzi cyambara nta macyuma cy'abacuruzi dukokora twabakogo tumwafashe imboga ikima neza neza wone we ngiye guma guma witwa nitwa umucunguzi cyambara nta madukokora twabakogo to duti dutanaze nk'ibigembe ntari yakanwa rutema ngusha umwafashe imboga ikima neza neza wone we ngiye nuko nuko eh murakoze.